kenshi cyane iyo umuntu ababaye aza afite imihigo akavuga ati Imana nunkorera iki kintu nanjye nzakora iki ngiki. Hari n'ibintu ushaka kubamenyesha, ntabwo Imana idukorera kuko ari byo tuzakora. Imana ni nyabuntu. Hari igihe umuntu aza ngo Mana ngo nubikora ngo nanjye nzagushima, niyo utayishima Imana ntabwo izabura abantu bayishimira. Nitabikora ukwiye kuyishima. Nta nubwo ibikora kubera ko uzi gushima. Imana ibikora kuko yitwa Imana. Haleluya. Rero abantu bamenye neza yuko Imana ntabwo ari ngombwa kuyitega imitego y'ibyo uzakora kugira ngo ikore. Ibanze ikora iki ngo nibwo ngo uzakora iki. Yes. Rero none ikibabaje kenshi baranayibibwira ntibabikore. Umuntu akavuga ngo Mana numa akazi nk'umushahara wa mbere nzawoguha, ngo Mana n'uminsi ngo nzajya ncumbikira abakene, ngo nzajya ncumbikira abakene, nacumbikira umuntu rimwe. Yego ma wamukomangira ngo muvuye amasengesho arimo. Nibyo mpamvu twaje kubabwira ngo gusenga bigomba kuba mu buzima bwa buri munsi, ukaba mu ngeno y'ibyo wagenewe. Umusiramu umwe untwaza ibikoresho ngira bya decoration ngiye mu kazi n'umushoferi yanyigishije gusenga amasengesho ya saa 9. Arambwira ati ko iwanyu mu gikirisitu mu kirokore musenga, wanyigisha ku masengesho ya saa 9 za mu gitondo mbura icyo nyavugaho. Arangije arambwira ati akamaro ka masengesho ya saa 9 za mu gitondo, ati hari abamarayika Imana yohereza baje kumva ibyo dusaba, ati no mpamvu abasiramu dukunda kuba bakiri. Ati abo bamarayika baza saa 9 z'igitondo baba baje gutwara raporo z'ibyo dukeneye. Iyo rero basanze wasinzira utari muvuga ibyo ushaka, urarindagira bakazamukana raporo y'ibikenewe. Ako kantu urakumva? Abantu ni basenge, bahaguruke basenge, ariko sobanukirwe n'amasengesho basenga. Yego, kuko ari ijambo ryavuze ngo musenge amasengesho atariho uburyarya. Amasengesho atariho uburyarya rero niyo dushaka kuvuga. Sobanure tubanze tuvuge ku masengesho y'uburyarya. Nitwa Nyirabagenzi Alice, mama Lionel, umubyeyi Yesu yagiriye ubuntu. Mfite umugabo n'abana 3, sengera muri ADPR cya hafi. Imana iduhana umugisha mwinshi. Yesu nashimwe cyane. Nitwa Igihozo Josiane, ndi umubyeyi ufite umugabo n'abana 6, mbarizwa Igikondo, ariko ndi umukristo mu mutima. Yesu aduhana umugisha. Amen. Amen. Yesu turagushimiye, tugushimiye ko waduhamagaye natwe twarakwitabye. Tuzagukorera ku manywa, tuzagukorera nijoro, tuzagukorera imvura iguye, tuzagukorera dutwite, tuzagukorera twabyaye, tuzagukorera turi mu mijyi mito, tuzagukorera turi mu mijyi minini, tuzagukorera turi mu cyaro. Ntabwo tuzagupfira ubusa. Impamvu irumvikana, tugufitiye ideni bitewe n'ibintu wakoze ku buzima bwacu. Twarokotse impfu zo mu maternete, turokoka iz'abarozi, turokoka iz'indwara. Dufite ideni waradutunze mu gihe twari abashomeri, udutunga dukora. Tugufitiye ideni ryo kugukorera. Turumva tutarageza aho twumva dushaka, ahubwo turashaka kugukorera nk'abatangiye. Amina. Urakoze. Amagambo tugiye kuvugira kuri izi cano uyaherekesha ibimenyetso n'ibitangaza, amagambo azarema ibintu bikaremeka. Haleluya. Ndagushimiye kuri Imana y'amaboko, mu izina rya Data twese Umwana n'Umwuka Wera. Amen. Amen. Yesu abaho umugisha cyane. Haleluya. Ndagushimiye Gihozo. Nukuri nanjye ndagushimiye. Ko Imana yaguhagurukije uri umugore tugahurira mu murimo w'Imana, nanjye ndi umugore. Haleluya. Kandi mu minsi tumaze dukora umurimo w'Imana twagiye tubona ineza y'Imana no gukora kw'Imana. Ntacyo twaburanye Imana. Ntacyo mama. Yatwambitse nk'abasirimu. Haleluya. N'ibintu abantu banibazaho nshaka kumara n'abantu impungenge. Bamwe bajya babyibazaho, dufite abantu batumenyera imishahara batadukoresha. Ababara bakabona ntibyavamo, ariko Imana ikabona bivuyemo. Dushimiye turi kuri izi kamera mbere yo kuvuga ijambo ry'Imana, dushimiye abantu babigiramo uruhare bakatwambika. Imana ibaha umugisha. Dushimiye by'umwihariko abantu babigiramo uruhare tukarya. Ukudusa ntabwo ari umwuka wera utubyibushya gutya, ni ibiryo. Dushimiye abantu Imana igikora mu biganza ikabacamo bakaduha, muhabwe umugisha. Dushimiye abaduha ibitekerezo bati mubigenje gutya byamera gutya, ni muhabwe umugisha. Nitwibagirwe n'abadusenya
kudusengera. Dushimiye abantu bose bafata umwanya wo kudusengera kubw'uyu murimo turiho. Imana ibaha umugisha, yo iri hejuru ya byose ibakomereza amaboko mu izina rya Yesu. Amen. Ndumva twakwimbika ikiganiro twari tujemo muri aka kanya. Tugiye kuganira namwe ijambo ry'Imana riri muri Zaburi. Zaburi ni ya 17. Ni indirimbo Dawidi yaririmbye, natwe ubwo tugiye kuririmba. Kandi ni indirimbo yerekeza ku gusenga, kuko tugiye kuganira ku byerekeranye no gusenga. Zaburi ya 17 turasoma umurongo wa mbere. Dusomye Zaburi, haravuga ngo Uwiteka umva iby'ukuri byanjye, cyariza ugutwi gutaka kwanjye, tegera ugutwi gusenga kwanjye, kudaturuka mu minwa iryarye. Naho rwose. Amen. Na aya magambo nshaka ko tuganiriza abantu badukurikiye kuri aya macano. Tugiye kubaganiriza ku gusenga. Gihozo nituvuga ku gusenga, tubwiriza abantu ibyo twasomye, ariko impamvu biryoha kurushaho nuko hari ibyatubayeho. Ariko reka nkubwira aka kantu, wanyemera iki kiganiro tukacyita gusenga kutagira uburyarya. Gusenga kutagira uburyarya, kuko na Yesu yaravuze ngo nimusenga ntimukamere nk'indyarya zihagarara mu masinagogi zigasubiramo amagambo hato na hato, ahubwo mujye mukinga imiryango. Ari nayo mpamvu yatumye azana ririya sengesho, kugira ngo akure abantu mu rujijo no mu kavuyo. Ari nacyo cyatumye abigishwa bavuga bati twigisha gusenga, dusanze tubivangavanga. Twigisha gusenga, aravuga ati nimusenga mujye muvuga mutya muti Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe niryubahwe, ubwami bwawe buze, ibyo ushaka bibe mu isi bibe mu isi, bikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none, nubwo hari abagira stoke y'amezi 5. Utubabarira ibicumuro byacu byose nkuko natwe tubabarira ababiducumuyeho. Ntudutererane mu bitwoshye. Bishatse gusobanura ko ibitwoshye birahari. Ahubwo dukize ibyaha, kuko ubwami n'ububasha n'ubushobozi ari ibyawe none n'iteka ryose. Amen. Amena. Tugiye rero kuganira ku kintu cyitwa gusenga. Amasaha dukundira turavuga ku mbaraga z'amasengesho, inyungu ziva mu masengesho. Ese umuntu asenga byagenze gute? Abantu benshi bakunze gusenga ari uko bageze mu bikomeye cyane. Niko turisanga umuntu iyo yakomerewe nibwo atabaza. Iyo umuntu atwite nibwo yibuka gusenga ngo batazamuzinga, ngo atazagwa ku iseta. Iyo umuntu agiye kurongorwa nibwo yibuka gusenga ngo ubukwe butazapfa. Ni ikibazo. Iyo umuntu ageze mu myaka yo gushaka nibwo yibuka gusengera urugo. Buriya umuntu yabuze akazi nibwo yibuka gusenga kugira ngo ashakishe uburyo yabona akazi. Turashaka kubabwira ko gusenga ari ibintu ugomba kuba cyambere unakoze no muri matseri z'amasengesho, ku buryo usenga mbere yuko ibibazo biza. Gusenga ni ngombwa mu buzima bw'umukristo, bw'umuntu wese ubyemera. Ko gusenga ari cyo gisobanuro cy'umuntu wese wemera Kristo nk'umwami n'umukiza. Hanyuma twongere tuvuge ko gusenga uretse no kubemera Kristo, bitewe nuko usenga n'imisengere, bitewe nuko byumva. Gusenga byakagombye kuba mu buzima bwawe bwa buri munsi. Buriya mu misengere nituvuga mu misengere Gihozo, ndashimira abasiramukazi n'abasiramu. Ndashimira aba bantu by'umwihariko, abantu benshi bazi ikintu bita izina ryitwa gusenga. Oya ntiwanabakurikira. Aba ntiwabakurikira, ndabashimiye aho muri. Kandi basenga 5 ku munsi. Navumbuye n'amakuru y'uko uyu mwami Yesu banamwemera, uretse abatarabyize neza, ariko ababyize neza. Uyu mwami Yesu bafite ahantu bamwemera, ariko ibyo ni turi kugusenga. Tubashimiye uburyo musenga. Courage. Babishyize mu maraso. Umwana w'abavuka mu gitondo azi ikintu bita gusenga. Ariko twebwe abaca kenshi bashobora gukurira mu rusengero ko badasobanukiwe gusenga. Rero nibyo mpamvu twaje kubabwira ngo gusenga bigomba kuba mu buzima bwa buri munsi, mukaba mu ngeno y'ibyo wagenewe. Umusiramu umwe untwaza ibikoresho ngira bya decoration ngiye mu kazi n'umushoferi, yanyigishije gusenga amasengesho ya 9. Arambwira ati ko iwanyu mu gikirisitu mu kirokore musenga, wanyigisha ku masengesho ya 9 za mu gitondo, mbura icyo nyavugaho. Arangije arambwira ati akamaro ka masengesho ya 9 za mu gitondo, ati hari abamarayika Imana yohereza baje kumva ibyo dusaba. Ati no mpamvu abasiramu dukunda kuba bakiri. Ati abo bamarayika baza 9 z'igitondo baba baje gutwara raporo z'ibyo dukeneye. Iyo rero basanze wasinzira utari muvuga ibyo ushaka, urarindagira bakazamukana raporo y'ibikenewe.
ako kantu urakumva abantu nibasenge bahaguruke basenge ariko basobanukirwe n'amasengesho basenge yego kuko iri jambo ryavuze ngo musenge amasengesho atariho uburyarya amasengesho atariho uburyarya rero niyo dushaka kuvuga sobanure tubanze tuvuge ku masengesho y'uburyarya deja ubundi tubanze tuvuge ijambo ryitwa uburyarya ni munyemere dusesengura uburyarya hari muri rigeze kumbwira ngo kenshi ngo abanyarwanda tugira uburyarya ariko siko kuri ndashaka guca icyo kintu cyitwa kwibaza ko abanyarwanda twese tugira uburyarya ntabwo turi indyarya hari abantu bataryarya hari abantu bagira umutima wo kutaryarya ubundi kuryarya ni iki ni ukugaragariza umuntu ko umukunzi ariko utamukunda ni ukugaragariza umuntu ko wamwumvise ariko utamwitayeho ni ukugaragariza umuntu ko muri kumwe mamariyone ariko ngo uteye umugongo icyo bita uburyarya iri ni ijambo ribi cyane kuko uyu muntu wizeye ko muri kumwe wabazi ko muri kumwe ariko waramusize kera aya masengesho ariho uburyarya ubu ntitwagereranya n'aba bantu bazi imbere y'Imana bashaka iby'itanga ariko badashaka Imana cyane kuko benshi baza bashaka kumva ibitangaza ariko badakeneye kumenya inzira binyuramo bayishakamo ibyo bakorera rega na Yesu yarabivuze ejo bundi ubwo ngo yari kumwe n'abigishwa be yagiye abwira abantu ati nimunyemerere muze tubabwirize ngo akababwiriza ijambo ry'Imana bagira igihe bashonje agatubura imitsima bakarya akabahereza ibyo kurya n'amafi bakarya nibarangije kurya ejo mu gitondo akazigihirira ikikubye gatatu buryo uzacunga ahantu hose yari ibiryo haba abantu na Yesu rero cyangwa se Imana bayisengana uburyarya bitewe n'icyo bayishakaho bamara kukibona bagacaho turashaka rero kuvuga kuri aya masengesho abantu barimo basengana uburyarya akaba ari nayo mpamvu abantu barimo basenga ntibasubizwe harimo n'abantu benshi cyane basenze imbere yacu banasenga birenze uko dusenga Uwiteka arabaha ntibagaruka yego kenshi cyane iyo umuntu ababaye aza afite imihigo akavuga ati Imana nunkorera iki kintu nanjye nzakora iki ngiki hari n'ibintu ushaka kubamenyesha ntabwo Imana idukorera kuko ari byo tuzakora Imana ni nyabuntu hari igihe umuntu aza ngo Mana ngo nubikora ngo nanjye nzagushima niyo utayishima Imana ntabwo izabura abantu bayishimira nitabikora ukwiye kuyishima nta nubwo ibikora kubera ko uzi gushima Imana ibikora kuko yitwa Imana haleluya rero abantu bamenye neza yuko Imana ntabwo ari ngombwa kuyitega imitego y'ibyo uzakora kugira ngo ibanze ikora iki ngo nibwo ngo uzakora iki rero none ikibabaje kenshi baranayibibwira ntibabikore umuntu akavuga ngo Mana numpa akazi nk'umushahara wa mbere nzawuguha ngo Mana numpa inzu ngo nzajya ncumbikira abakene ngo nzajya ncumbikira abakene nacumbikira umuntu rimwe yego ma wamukomangira ngo muvuye amasengesho arimo rero uburyarya hanyuma hari n'abantu basengana nyine inzara n'umubabaro mwinshi ikindi nimaze kumenya hari n'abantu basengana umubabaro mwinshi ariko w'uburyarya atarira bivuye ku mutima urumva uburyarya ako ni kagakiza k'imibabaro kavuga uti reka negera Imana kubera ko mbabaye imibabaro yashira ntumenya aho anyuze ikindi mamariyoneri uribuka ko hari n'abantu basaba Imana bafite umubabaro tujuru bagahora baganya amarene yabaha imodoka akaganya yamuha ibiryo akaganya yamuha umugabo akaganya yamuha abana akaganya yaba yatabyaye akaganya umwuka wo kutanyurwa mbese ubuzima bwe bwose bukabahamaganya kwibaza iyi Mana mu buzima nakinira mu marira wareba ukwasasha n'ibigo abana uburyarya n'abana babo biga ahantu hakomeye ariko nta gushima kuba muri we ayo ni uburyarya turi ku ijambo rivuga ku masengesho ariko atarimo uburyarya nucunga neza uraza gusanga impamvu utarasubizwa ari uko usengana uburyarya usenga uvuye gusambana hari abantu basenga bavuye gukora ibyaha bagera imbere y'Uwiteka cyangwa imbere y'abahanuzi bagatangira kugaragaza za hereruya nyinshi no kuzuzwa kandi kantu utaruzi burya ngo bigwirije abahanuzi yego bafite abantu babahanurira bavuye muri ubwo busambanyi bafite ababishopu n'abapasitoro babyemerewe kandi bakabahanurira amahoro ko bagiriye neza babaho muri ubwo buzima akaza akabwira pastor ati tuwabizi pastor ko yagiye kusambana uwo mugore abizi ko atwateye harangiza akagaruka ati nsengera ati umuruha wa mugisho hawa amahoro ari pastor uri kugusengera ni ibyarya cyane ari nawe uri kuryarya Imana nta nubwo ukeneye umuhanuzi uguhanurira ahubwo ukeneye umuntu kurondora warabyutse ariko ntiwagenda tugende Imana yarakubyukije ariko ntiwagiye ikuvana iwanyu urashaka ariko ntiwagiye wabonye igishoro naho ucururiza ariko ntiwagiye wabonye urugo ariko ntiwagiye ijambo ntirivuga ngo tugende byuka ujye mu rugo iwawe byuka ugende byuka urongorwe byuka ubyara umaze imyaka warabuze urubyaro
byuka genda jya ku materinete ubyare jya iwawe vi wanyu jya mu kazi va mu bushomeri genda turakugendesheje mu izina rya Yesu nk'abahanuzi kazi Imana ihagurukije muri iki gihugu byuka ugende arangije amugeza ku bitorero bagira ngo babirose mu nzozi bakomange umuja witwa Herodiya yego ma ngo asohoka arebe hanze arongera ngo arakinga yego ma Imana ikoze ariyo yakubyukije kubera imbaraga z'amasengesho ndakwibutsa ko abantu bagira ngo sibyo nibyo amasengesho ngo basubira mu nzara amubwira ngo mbonye Petero abantu bati ntago bishoboka umva kandi kamfashije aya masengesho iyo tugeze imbere y'Imana tuyasenga tuyadondobekanya ari amagambo ariko Imana ntabwo iragarura amagambo igarura ibikorwa amina ntabwo Imana iramanura amagambo nubwo tuzi ibizana mu bifatika Imana ishimwe tuyihaye icyubahiro turasoje turi gusoza rero tubibutse yuko aya magambo twasomye yanditse mu gitabo cya Zaburi 17 ndavuga ngo Uwiteka umva iby'ukuri byanjye bisobanuye ngo ni ukubwiza Uwiteka ukuri tuvana uburyarya imbere y'Imana bwira Imana uwo uri we wiyibeshya yibwire ngo ngira ishyari ndarwaye mfite kabazo yibwira uburwe yibwiza ukuri umurongo wundi ukavuga ngo cyariza ugutwi gutaka kwanjye Imana ntishobora kwirengagiza umuntu uvugisha ukuri ahubwo iyo Uwiteka avuze yumva gusenga kwe hanyuma akajambo kandi kakavuga ngo tegera ugutwi gusenga kwanjye Imana ntabwo gutegera ugutwi uri indyarya ijambo rindi rikavuga bya nyuma ngo kudaturuka mu minwa y'indyarya birakwiye ko dukora ibintu bitavuye mu minwa y'indyarya eske tubaza abantu dusoza twihanisha indyarya wawe uvama yahe magambo yego abakobwa utendetse bangana iki abasore wabeshyu bangana iki yego umugore wawe akuzi nk'umunyakuri yego eske isi ikuzi nk'umunyakuri ese ibyo uvuga nibyo ukora aho ukora haleluya aho ukora iyo bakurindishije ibintu uri umunyakuri abo uyoboye mu kazi ubakunda nk'umunyakuri aho utuye mu mudugudu nturi indyarya aho ikopesha muri botike iyo yabonye urayazana korari uririmbamo buriya abantu bakubona uyobora uri indyarya uyoboye abakirisitu uyoboye buriya ntabwo babesha n'uri indyarya uyu munsi wa none uri iki ihane turi kwibaza ngo uri iki ihane baza umutima wawe ngo uri iki ihane ikintu bita uburyarya Imana ihane twabonye ko amasengesho Imana yumva ni amasengesho atari mu buryarya tugiye gusenga Imana muri aka kanya ndabizi ko wamaze kwiyumva ntabwo nzi aho uherereye ubuzima bwawe bwose ungera ubucukumbure urebe niba ko kuri umunyakuri Imana ikorana n'ukuri Migani yaranditse igitabo kivuga ngo gura ukuri nuguranure Imana nikunda abanyabinyoma Imana nikunda umuntu ugira indimi ebyiri mu mwanya muto ukavuga ko ukunda umuntu ubundi ukamubeshya mu mwanya muto ugaragaza ko ukunda Imana ariko ubeshya abayo mu mwanya muto ugaragaza ko wubaha Imana ariko tukabayo ntabwo ugira urukundo muri wowe bwira Imana ikugarurira urukundo tugiye gusenga Imana muri aka kanya dusengera abantu bose bafite uburyarya ku Mana bayibeshye bayishutse bagiye kure yayo Imana ikugarure kandi twibutsa n'abahoze bahagaze bamaze kugwa kubera iminsi barimo wenda covid yaraje azanamo uburyarya azana tekinike hari n'abarimo banywa inzoga ngo nibongera gukingura insengero bazihana bazakizwa abo babeshyaga Imana n'indyarya Imana y'amahoro ikugirire neza tugiye gusenga Imana sinzi aho uherereye ariko tukwingingire muri aka kanya turi kumwe rero mu ijambo ry'Imana aho uherereye hari hose yaba mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa hanze yacyo aho waba uri hose mu kazi cyangwa mu mirimo yaba uruwo twavuze cyangwa tutavuze ariko umutima wawe kukubwira kuko umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana niwe umwizeza ibitangaza ariko bwira umutima wawe ngo ndinde nurangiza uzamura ikiganza uri cyangwa uzamura umutima nicyo nkeneye upfukame mu buryo bw'umwuka ubwire Yesu ngo ngera umbabarire tugiye gusaba Imana imbabazi Mana mu izina rya Yesu haleluya turapfukamye imbere yawe dusengeye aba bantu yewe Uwiteka nyiringabo Imana y'amahoro Imana y'imbabazi Imana itinda kurakara se umwami wacu Yesu Kristo tuzamuye ibiganza ku bwa bene data bagusenganye uburyarya bakubeshye ko bagusenga bakubeshye ko bagukunda bagaragaje ko mwami Imana bakubaha ariko bayadesaya barakubeshye tubasaba imbabazi duciye bugufiya imbabazi z'Imana zibabeho imbabazi z'Imana zibe mu midugudu batuyemo imbabazi z'Imana zibe mu mirembe imbabazi z'Imana zibe mu gihugu barimo katika jina la Yesu Mana babarira abantu bako bwawe bweze utunganye guhera none
maraso ya Yesu abuboneke mu izina rya Yesu Kristo. Guhera none gusenga kwabo nikumvikane nko kwa Koroneliyo. Bibiliya ivuga ko yari umuntu w'ukuri kandi yakundaga Imana, wakubaha abantu b'Imana ngo ndetse nabo mu rugo rwe. Nini talabinima dufite abantu bumvisha amasengesho yabo Mana, nyemerera ubumvire uko intumwa zari zihuje umutima nta buryarya burimo. Bibiliya iravuga ngo Mwuka Wera arazimanukira. Turasenze ngo Mwuka namanuke, Mwuka niyemeza abantu, Mwuka niyemeza abisi, abemeza ibyaha mu izina rya Yesu Kristo. Abantu nibakomeze kuba akazuyazi, abaguye nibabyuke, abicaye nibahaguruke, abatagenda nibagende. Wera wa Isiraheli kora imirimo. Guhera none abantu nibatangire gukora. Mwuka Wera bagenderere, baragaza Umwuka Wera zibabeho, udahangarwa bubabeho. Dusengeye abarwari Yesu, bakiza indwara zose, bohora abantu bawe. Dusengeye abafite ibyifuzo bitandukanye, Mana wabakiza, Mana wababohora mu izina rya Yesu. Tanga amahoro mu isura yafite. Ufite imbaraga zo kweza umugeni, ufite imbaraga zo kweza itorero, ufite imbaraga zo kweza abakwemeye. Jambo ryawe rivuga ngo bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ububasha n'ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Abo ntago babyawe n'ubushake bw'umugore. Dukureho kavukire y'ubushake bw'umugore, udushireho kavukire yawe Kristo. Turashaka kuvuka mu maraso Yesu, turashaka kuvuka bwa kabiri, turashaka guhinduka ibyaremwe bishya. Haleluya. Mana we ukure uburyarya ku ndimi z'abantu, ukureho uburyarya. Hari abantu bemerera abantu ibintu ntibabikure, hari abantu bagaragaza ko bakaze kandi badakaze, hari abantu bakangisha abantu icyo bari cyo. Abo bose turabasengeye, Mwuka Wera basange, baragaza Umwuka Wera zibasange, kandi ukomeze kuduhagararaho, ukomeze amaboko yabera. Icyo tukwifujeho Kristo ni imbaraga z'Umwuka Wera. Urakoze Mwami, turindire muri Yaside, turindire muri Urinda y'urufi. Amasengesho yacu niyumvwe, yaba uvuga Ikinyarwanda, yaba utakivuga neza, yaba utakizi yewe, yaba uca amarenga, yaba wumva n'utumva. Abo bose gusenga kwabo kumve, kandi ugusabye ngo ubimukuremo. Urakoze Kristo ko bikoze. Tubisabye twizeye ijambo ryawe kubikore kwibesha mu izina rya Yesu. Amen. Shalom. Shalom. Amazina ni Gihozo Josiane, nimero de telefone ni 0783 0499 59. Nimero zanjye ni 0783 48 34 88. Yesu abaho umugisha. Shalom. Shalom.